Tabuja, data, muganga, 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 muri kazi, muganga, kankuvugishe. Abajura, amafaranga yawe naguhaye nayo wanciye, ngomba kuba kuguha amafaranga yawe, ngomba kuguhereza. Abajura babonetse, si 370,000? 72, turayaguha, turayaguha muganga. Ibitangaza birabonetse rwose, urakoze. Ndakwereka n'abandi bantu ba Manuel na ba Serushaga aho ngaho babamereye nabi cyane, babajura nabo babafata. Nyinshi ndazikubwira, gufata abajura turabafata, tugarura ibyibwe, tuvura indwara bita ibitega, amadayimoni, amakimbirane mu ngo nabyo turabikora, tugahuza umugore n'umugabo, amatuka urugwiro, kugira icyo bita inyatsi. Inyatsi nicyo bita gisirane, wa muntu ukora bikanga. Uranyumva? Yego. Kutugaragaza abarozi baroga muntu, tukabagenda tukaberekana ahantu bakoreye. Niba bishe umuntu wawe, tukamujyana ku gituro tukamwerekana. Dutanga urubyaro, babeho, ndategetse mu izina rya Ndabishyurira, ndabishyurira muzehe. Inzuki ziri kugenda. Dore inzuki ziri kugenda, ziragiye, inzuki zira. Yes, reka nizere ko umeze neza, udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe muri gushima cyane, aho utarekora ni umwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Nitwa Bucece mu gace mwami byashuwe, nitwa Kireso nk'uko bisanzwe mu bice bigiye bitandukanye. Ndi mu ntara, ndi za Ngororero, mba mbashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye. Rero ntabwo ndi butinde, asanga inkuru igiye kubasangiza incitse. Hari umuntu cyangwa inkuru tugiye kubasangiza y'ahantu gusa hano ni mu isoko, ngo umuntu inzuki zuzuyeho cyangwa umuntu wibye ahantu bimubera ikibazo. Guys, ibi bintu mwabantu mwe mwagiye mureka kugira ubugome, mukareka kugira umutima mubi, ndetse mukanga bagenzi banyu. Ariko nanone reka no gutinda, ibindi muraza kubimenyeshwa. Ubundi tugende, cameraman, twagiye. Murabona imvura igiye kumanuka, ariko reka mbasangize iyi nkuru kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Mugende natwe kugira ngo ibintu bikomeze kandi tubereke ukuntu bimeze. Umukecuru adufashe ibyo bisheke ubwo turi kuvuga. Yaba ari mu zuba cyangwa mu bihe byiza by'umucyo, ndakora cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane, kugira ngo inkuru itancika. Rero nemeye kugenda nyagirwa, cameraman, twagiye, nkurikira. Nemeye kugenda nyagirwa kugira ngo basangize inkuru ahangaha. Murabizi nitwa Bucece mu gace, banguka mwana. Cameraman nawe tuba turi kumwe tunyagiranwa. Ntabwo tujya ducika intege mu byacu tuba dukora, ukuntu biba bimeze mu bice biba bigiye bitandukanye. Yesu, abasa nibura ngo ndeba ari ibisheke, abantu bugamye nk'uko muri kubareba ku miryango yabo bugamye, ariko ni abase bari bambwiye n'imihoro. Bangu, bimeze bite? Ntabwo bari kuvuga, ni amahoro? Ni amahoro, patron. Okay, nk'uko muri kureba kuri kamera zacu, mubyeyi, se ko wanyagiriwe nawe? Ntanyagiwe ngewe, nguraga ibisheke hakaba n'igihe mbiranguje, ariko nagiye kubona mbona aba ngaba baraje. Mu gihe ndi kuvugana nabo, mbona inzuki zirimo kuntondagira, mpita mvuga ni ngewe ntabwo nkiguze namwe, ndigendeye. Umva se, ngure tukubwire mubyeyi, ngo byagenze bite? Ngewe nguraga ibisheke, inzuki zuzuye kuri aba ngaba, zimaze kubuzuranaho njye mpita mvuga ni nanjye ntabwo nkibuguze namwe, mpita ko nigendera. Eh? Nahise nigendera. Ese mani, umva se umusa. Kanibarize umuja. Ni amahoro. Nama ariko ndi kubabona tu. Nawe waje muri iri soko se? Naje muri iri soko niho nkoreraga. Ese nk'aba bantu yenda n'iki wababwira, wenda zitaza no kutujyaho natwe, icyo wababwira? Ikintu nababwira, bafatanywe imizigo bibye. Bari kunyaga, ndi kubabaza ngo bimeze bite, reka da. Nabo bari Bari kwanga kuvuga, bigize ibiragi. Ariko Byatewe n'iki? turabakubita baravuga. N'igisazi kiravugaga. Cyane ibirozi babateye. Wasanga bibye umuntu ufite ibirozi akaba yabasarishije. Niyo nama bagira se bo? Inama nabagira ni ugutanga imizigo y'abandi, tukabaca n'amande. N'amande. Kandi ntibazongere kwiba. Kuko u Rwanda ntabwo twibaga. Ariko ibirozi urabyemera ko bibaho? Bibagaho byinshi, inzuki zabafashe. Nimuzongere zizabicaho. Wowe ni irihe somo biba bigusigiye ubu? Ni irihe somo biba bigusigiye? Nani? Isomo riba bigusigiye? Isomo biba rinsigiye ni uko nanjye ntakorakozwa. Utakora ko? Ntakorakora ku bintu bitari ibyanjye. Biguteye ubwoba? Ndababaye cyane, nta nubwo nzabikora. Mbese ngira ubwoba. Urakoze, reka mbaze n'abandi. Muzehe, ni amahoro? Ni amahoro. Abantu ko babaranye n'ibisheke ahangaha, n'iki wavugaho? Aba bajura rero, ibi bisambo byaratuzungereje cyane mu murenge wa Rwaza. Nibo wa mbere batwiba ibisheke inaha. Byarabazengereje. Cyane. Ikintu mwadufasha ni uko wenda twashyiraho Ngo ko baheze ahangaha ni ibiro zibona ibyo. Reka da, bafite shitani bafite shitani nyinshi cyane ziba zabafashe. Ibenshi bafite shitani abangaba. Tubashyiramo amapingu, tubashyiramo amapingu. Oya, mubaretse. Wa mugani turebe n'ibyo ari byo, urabona ni mu isoko. None bafite shitani. Bafite shitani babarogeyemo aba bagabo. Babarogeye muri shitani. Niyo bafatiye ahangaha shitani. Shitani yabagose, baciriye ibisheke 40. Shitani yabagotema. Baciriye ibisheke 40 mu murima. Reka twikomereze n'ubundi turimo turiganira mu rugo. Musa kuri kunyagirwa se nawe? Turago turimo. Uragiye? Yanze kuba. Mubyeyi, ni amahoro? Yanze kuvuga. Reka n'ubundi tujye kugama, imvura iri kutunyagira, ibindi dukomezanye kamerama. Ibisheke byacu. Murabimaze. Murabisheke. Murabimaze cyane, imihoro bakoreshaga. Mubijyanye he? Batambuka. None umva se. Mu izina rya Yesu ndabakurikira, murebe ahantu bagiye. Kamera, ntukureho kamera, bakurikiye, turebe ahantu bagiye. Yakwibye ugaterera isimu, ukampigira simu ku namba yanjye. Ndakukorera ikibazo cyawe. Wirwana. Abantu bampamagaye bababwira ati abibye bisheke, ndababwira ati bakore ibyo nabagomba gukora, basentike sente tuzakire, hama tubatangire kitambo, hama tubareke abajura babo di. Uyu musaza tubwiye ko yaguhaye 175,000 cy'ijana. N'ikiri cy'ijana. Ngo kugira ngo ufate abajura. Yego, ya sendetse sente turazitora, tumutangira kitambo cyambuza zibitanga n'amaraso byose, hama tumabwira ko bagenda ku murima, abajura bagarure ibyo batwaye, ibisheke byabo di. Imvura yabanyagiriye mu isoko, ntibavaga aho bari, ahubwo birukanse bagana ku murima bibyemo ibyo bisheke. Izo mbaraga uzikura he? Ati barangize bafote, bavuga bati babesheke byagarutse, nyiri umurima ashaka kubaha imbabazi. Yewe, nabakuraho amatazi z'uburere, tubateza inzuki, tubahereza ubushobozi bwo gukuraho izo nzuki zibaveho, niba bababarira tubarekure di. Izi nzuki zaje gute ko mutari mubaye ngo muzibateze muhari? Zaje gute? Dukoresha imbaraga zidasanzwe, imbaraga z'amahembe, dukoresha imbaraga zacu zo mu karere k'Abahinda muri Tanzania. Mukoresha nyabingi cyane ibidayimoni, kuko tuya tubyumva twe ntidusobanukiwe, ariko mwadusobanuriye. Dukoresha icyo bita amatazi. Amatazi ntabwo uyazi, ni amatazi y'amatizeni amatanzania. Ntabwo twabimenya, ariko mufata abajura gusa cyangwa hari n'izindi ndwara mugenda mufasha abantu? Tuvura indwara nyinshi, ndazikubwira. Gufata abajura turabafata, tugarura ibibwe, tuvura indwara bita ibitega, amadayimoni, amakimbirane mu ngo nabyo turabikora, tugahuza umugore n'umugabo, ama tuka. Urugwiro kugira icyo bita inyatsi. Inyatsi nicyo bita gisirane, wa muntu ukora bikanga. Uranyumva? Yego. Kutugaragaza abarozi baroga muntu, tukabagenda tukaberekana ahantu bakoreye. Niba bishe umuntu wawe, tukamujyana ku gituro tukamwerekana. Dutanga urubyaro. Yego. Okay, mukorera, mugira umupaka mugarukiraho cyangwa mugera ku isi hose? Twe dukorera mu Rwanda, dukorera iwacu hano Tanzania, dukorera muri Amerika, isi yose turayizenguruka. Utukereye isimu ukaduhamagara, turagufasha. Urakoze ku byo nashaka gusobanukirwa, genda asobanukiwe. Reka biragenda bite kugira ngo noneho zibaveho cyangwa aba bantu bava aha ngaha? Abo ngabo ba nyiri amatongo, ba nyiramurima, nibo batubwira ati basubije ibyabo, niba bishake babibonye cyangwa se babahaye ibyo bakeneye byose, barambwira njyewe bakureho. Yego, databuja, data, muganga, muri kadi muganga kankuvugishe. Abajura amafaranga yawe naguhaye nayo wanciye, ngomba kuba kuguha amafaranga yawe, ngomba kuguhereza abajura babonetse, si 370,000? 372. 72, turayaguha muganga. Ibitangaza birabonetse rwose, urakoze. Ndakwereka n'abandi bantu ba Manuel na ba Serushaga aho ngaho babamereye nabi cyane, babajura nabo babafate. Yego, murakoze. Kandi none Shaka kubaza ko uko biri burangire. None aya mafaranga yanjye ndi gutanga garaboneka gute? Abo bajura. Aba bajura baravanga gute n'amafaranga yanjye natanze? Biragenda bite kw'aba bajura? Bagusubize sente zawe, mbakureho amatazidi. Insente zanjye bazimpe, ntabwo nabarekura, ahubwo n'abatunze ubwanjye barayafite se cyangwa ntabwo nabikubaza, umva. Aba bantu barayafite, bagiye kwiba amafaranga mwatanze. N'amafaranga murasubiza amafaranga. Vugana n'umugore we. Ni ukuva muganga, ubu tubategereza barayaduha, bategereze bayaduha, imiryango ya zabo zigomba kuturiha. Leta rwanira hano. Ngo bigiye kugenda bite muga? Biragenda bite? Reka imbabazi z'urubanza. Twebwe inkuru ikiganiro dufashe cyangwa inkuru tuyishoreje aha ngaha. Biragenda bite kugira ngo bavemo hano? Babanza basubize mu nzu, basubize mu nzu sente ziwe. Izi nzuki zirabavaho gute se kugira ngo tumenye ko zibavaho? Ba nyiri umurima bamaze kuvuga ati babasubize sente zabo cyangwa bayageze kuri bambwira mbakureho. Tubonye umufata, tubonye umuntu ngo ushaka kubishyurira. Yego. Nigira hino. Muganga Onyango, aba bahungu bawe ngiye kubishyurira, bafashe ni wowe wabafashe? Nijye wabateze kamanzi. 370. 170. Ubwo ndayashyira kuri telefone ni bene data. Uyahereza ba nyiri umurima. Nyahereza uyu musaza. Aduha amafaranga gacu, aduha amafaranga gacu. Halo. Bamaze kwakira sente cyangwa mugiye kuyabona? None ko mbona izi nzuki zirabavaho gute? Halo. Yego. Izi nzuki zirabavaho gute? Musubize amafaranga batanze, inzuki tuzibakureho. Ndahita nzibakuraho mu tuvugana. Zibakureho? Yego, ndahita nzibakuraho. Ubwo kani twicara ahantu. Halo, uranyumva neza? Katwicara ahantu uzibakureho amafaranga nyaho uyu musaza. Mpereza nyiri umurima tuvugane di. Nyir'umurima nguyu. Akira muzehe cyangwa mubyeyi, muvugane. Yego muganga. Yego, umuco mukuru tubakureho amatazi, hanyuma sente bazibahaye. Isente bagiye kuzimpa. Bakureho amatazi. Isente bagiye kuzimpa noneho Basabye imbabazi rero babakure izi nzuki, n'ubundi araziguha, natayaguha bazibasubize. Muganga, imbabazi ndazibahaye, ariko noneho babaze bampa amafaranga ganje, ubakoreho izi nzuki bagiye kunyishu uko bakarasa ingororero, baratuzogeje, baratuzogoroje, ntiwareba. Muga yemeye kuyatanga, kandi ndashaka kugenda iyi nkuru mbonye ko zibavuyeho. Rero kamete mbakorera icyo bita karimi kamwe, karimi kambizi. Katangawizi tea. Yes to muzehe. Muzehe. Muzehe, inzuki ziri kubavaho. Ndabishyurira muzehe. Inzuki ziri kugenda. Dore inzuki ziri kugenda. Inzuki ziragiye. Ziragiye. Inzuki ziragiye ngiziriya we. Ziragiye. Dore ngiziriya ziragiye. Ye ziragiye. Ye baba we ziragiye. Ziragiye. Ubwo amafaranga y'abandi rero urayishyura. Amafaranga ndayishyura nta kibazo n'abahungu banje inzuki ziragiye. Guys, ikiganiro gicoje aha ngaha. Inzuki zagiye mwabibonye ko zirengeye hariya.